Yes, kanongere ngureze ikaze kuri YouTube channel. Uyu mwanya rwose tugiye kugaruka kuri uyu muhanzi Mugisha Benjamin uherutse gukora igitaramo cy'amateka kuri we ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Ni igitaramo cyabereye muri BK Arena ku itariki ya mbere Mutarama 2025. Igitaramo cyitabiriwe n'ibyamamare bigiye bitandukanye. Gusa muri iki gitaramo The Ben avuze ikintu cyamukoze ku mutima bigatuma asuka amarira imbere y'abafana biwe. Avuga yuko kimwe mu byatumye rwose asuka amarira imbere y'abafana biwe ari uyu mwana rwose yabonye ari kurira bikamutera kurira nawe ubwiwe bitewe n'urukundo yari abonye uyu mwana amufitiye. Wakibaza uyu mwana ni muntu ki? Nuwa hehe? Akomoka he? Ku buryo kuri uyu munsi tariki 7 The Ben rwose yari yahuye n'uyu mwana. Guhura kwa The Ben n'uyu mwana ntabwo ari ibintu byari biri aho ngaho gusa, ni ibintu byagizwemo n'uruhare n'ababyeyi b'uyu mwana. Gusa The Ben yanahaye uyu mwana impano zigiye zitandukanye ku buryo yamuhaye n'ibikoresho by'ishuri. Reka turebere hamwe uburyo byari byifashe. Uracyari kuri Rwandan Future, reka ngusabe ukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye. The Ben yakiriye mu rugo umwana uri mu bafana be bari bitabiriye igitaramo aherutse gukora muri BK Arena ku wa mbere Mutarama 2025. Akagaragara asuka amarira bikomeye kubera urukundo akunda uyu muhanzi. Nyuma y'igitaramo The Ben yasangije abamukurikira amashusho y'umwana muto wari mu bafana be wananiwe kwihangana agasuka amarira imbere y'imbaga y'abantu, ndetse uyu mwana rwose bigaragara yuko byari byamurenze bitewe n'urukundo afitiye uyu muhanzi. Siwe gusa n'uyu muhanzi ubwo yabonaga uyu mwana rwose bitewe n'amarira yari arimo asuka nawe byaramurenze. Amakuru igihe ifite nuko nyuma y'igitaramo umubyeyi w'uyu mwana yifuje ko yahura na The Ben, anyura mu basanzwe bafasha uyu muhanzi birangira babyemeranyijeho. Bityo ngicyo bahise bapanga umunsi uyu mwana yazahurira na The Ben ndetse n'ababyeyi biwe. Uyu The Ben niwe yabahaye umunsi bitewe n'uburyo yari yabonye uyu mwana mu gitaramo cyiwe. Ku mugoroba wo kuwa 7 Mutarama 2025 nibwo The Ben yakiriye mu rugo uyu mwana, uretse kuganira n'ababyeyi be anamuha impano y'ibikoresho by'ishuri. Mu kiganiro n'igihe The Ben yavuze ko yakozwe ku mutima n'uyu mwana ubwo yari amubonye mu mashusho y'igitaramo, atangarirwa rwose n'uburyo uyu mwana yasutse amarira imbere y'imbaga y'abantu, atangira no kwifuza guhura nawe. Icyakora kubw'amahirwe birangira abonye ubusabe bw'ababyeyi b'uyu mwana bifuza ko bamusura mu rugo iwiwe. Byari ibyishimo ubwo ababyeyi b'uyu mwana basuraga The Ben. Ati biba ari ibintu bishimishije kubona umwana muto nk'uriya akunda umuziki wanjye. Icyakora mu biganiro The Ben yagiranye n'itangazamakuru yagaragaje yuko n'umubyeyi w'uyu mwana nawe ubwiwe akunda uyu muhanzi kandi bikomeye, ndetse uyu mwana gukunda uyu muhanzi abikomora ku babyeyi biwe kubera yuko ababyeyi biwe no kuva hambere bakundaga uyu muhanzi. Uyu mwana ukiri muto avuka i Rubavu, aho yitabiriye igitaramo cya The Ben nyuma yo kubuza rwose cyangwa se yo gutoza amarira ababyeyi be, bakifuza yuko uyu mwana urukumbuzi afite rwarangira. Nibwo basabaga uyu The Ben binyuze mu bapampe biwe ko bahura. Kubw'amahirwe byaje kurangira bahuye, ababyeyi be rwose banezerewe ndetse bavuga yuko kuri ubu ngubu nabo byabarenze ubwabo, kubera yuko uyu mwana amatsiko yari afite yashize ndetse n'inzozi ziwe yazigezeho. Ni ibintu byabarenze nabo muri rusange. Nyuma y'igitaramo yaje gusubira mu rugo, yongera kugaruka i Kigali ku wa 7 Mutarama 2025 ubwo yari aje guhura n'uyu muhanzi iwe mu rugo. Ni ibintu byabaye byiza rwose, uyu mwana yanezerewe ndetse n'ababyeyi biwe.
Gusa uyu The Ben nawe yabaye intwari kubera yuko yahaye uyu mwana ibikoresho by'ishuri. Reka nkubwire ukomeze ugire ibihe byiza, nimba koko nawe hari uko ubyumva kuri icyo gikorwa The Ben yakoze cy'indashyikirwa, siga komenti ukande na subscribe kuri YouTube channel. Uracyari kuri Rwandan Future.